cyane w'umugore kabisa. Ubibonye ko bisa. Ubwo rero ngo nawe uratashye. Kusubira. Ega ndabizi hari ibirya barezi hari hanze. Ndabizi. Iyo baruri. Hari ahandi baruri. Hoya bivuge ko hari ahandi baruri. Unteye umweyo. Nanjye. Ayiwe. Umugabo we umugabo hajya gataha kare mbona atagitaha kare byamugendekeye bite ariko uyu mugabo ashobora kuba yaragiye muri bya barezi byo hanze ntabwo byumvisha ariko ko nzafata ntabwo banzi yawe ndaje wigira ikibazo n'amukanda ugeze w'umugore kabisa. Bite se? bisa amakuru ubonye ko So ntabwo ubona. Yameze neza umva mu bagore bose nabonye niho umugore umuye nawe umva ndemi byatari nawe se urabona ko umugore mwiza akumva mu bakobya wamunyereka namugurira ikisi namuinka zose zo mu Rwanda inyambo usikuntu meze urabibona ariko nawe urabona ko sha ukinihuse gushaka koko nasiga abana nkamwe kukureba byo byonyine ni nko kunywa litiro 500. ubwo wasanga warashatse utaramenya ko hari umuhanzi ari gusubiza kuki wihutiye gushaka squat muri mu Rwanda bigose ko mbona ufite akafuka se kugafuka kajyana no tuntu nciye madamu mu rugo ariko umugore ashobora kuba yarakukoze ubwanzu gusa umugendana imifuka wajya umereka akajya kwihana shaka yakora shaka zibina nkorera shaka umuntu utakubuje kuva mu rugo ngo ujye wirirwa uzirikiwe mu rugo ahaca ntajye borora mugore sinzi ese wajya uhumuka ku maso ko ari abagore beza batanagira abagabo ngo bashyireho amategeko ntabwo ubona ko duhari cyakora zishatse umva wovuze akantu kirasha ubundi ubu nkamwe muba mwaraburiye koko twaburiye se ko atari wowe wari uzi aho turi ariko wari utarafuka ku maso badukinga amakariso mu maso manza ariyo manza cyangwa yangiriye iwabo akaba yaranze ni ibintu by'inyatsi cyangwa wajyaga wihurisha amazi atari meza uyu munsi wasanga havomye amazi meza ako wamuganira ariko mu gitondo kandi ntakarabye disi wakarabye n'isabune niyo mpamvu wahumuka ya give akera niyo mpamvu noneho uhumutse ku maso agusubunguye nicyo gitumye duhura ni imana iba yabigyemereye cyangwa se imana usukuntu umugore yaransereje nanjye mu kanya nacaga hano ariko sinzi ko niyumvire gutinda hari akamenya nibagira urugo ntabwo twakora batari imana ari ibyo wari ugeze sharika ko ngiye niburitse iyo mu rugo turaza gusura wampaye akanimero se kano mbere zeru karindwi abana ufite tashi nziza ujya uri umwari kabisa abandi bagore byacu byaratunaniye ntaka ngaka baratunashukuza bareba shaka umva madamu ibyo yigize noneho ndemeye kabisa dore umwana we
mu bantu bakwa wacu nararenze agakiza k'Imana we ngeze mu rugo nawe mana kamuri ikimenyetso cy'umusara ndabizi umugore mana ufashe ndakwinginze mfashe umugore usanga ataroka ndabizi amahane ye ni ukuri mfashe rwose urumva n'utu tudodo nzanye wenda tumunyuri rwose mana yanjye ngurira ubasha bigirane ariko bagiye kubera rwose rwose ntabwo ubu rero niba utagutse zisaga ariko wabona rero agize akiga niko izi saha utayituruka he maze ndeba hasi ubwo mbaze kirago ubona ko nzanye ibyo kurya uzanye ibyo kurya amasanga umbirirwa ategereje ibyo kurya ese ko mbona urugira umva ubwo rero ngo nawe uratashye erega nta kibazo kandi urukuzo ntonganye gusa ukuntu tuba twiruganye mu mihana dukukuza ibintu byose nanashonje dore muno harimo akadodo rero n'agahaza akiri urambwira iki dodo zijya he none se wazanaga dodo uzijyana he dodo zitunga abantu dodo wazirya zonyine izi dodo nushaka usubire ega ndabizi hari ibiryabarezi hari hanze ndabizi hari ahandi wari uri oya bivuge ko hari ahandi wari uri oya bivuge ibi ni ubu nagutuka kwa kundi bajya bata dore uko gihaye gikanwa k'ikigurube kiri mu kiraro birebe nawe abandi batahana amanyama niya migati yitwa pakupu nimba ari pakupu dore ibyo unzaniye ibi byatunga umuntu ihanagira no mu rugo b'ibinduru ngo dodo ni intungamubiri ariko kanze nkwereke uyu munsi haracu wambaye kuko burangiye ntabwo yansuzugura naramukoye inka zanjye narihirinze imirima yose ndatanga none ndebe buretse nkwereke ubu ngubu ngiye kukwereka nanjye icyo nicyo reka nikoze aranyuma nkwereke izo nguru umugabo reka nze nkwereke umukujya ukweto cyangwa umukujya ndamukundisha iki koko ariko kanze nkwereke ndamukubita ikinyafarambona buretse urashaka ko duhangana umva waravuze ngo urumva washobora wowe ngwino